Mukomere mukomere, ni mwene wanyu Ineza Roger Noel nagarutse, reka mbahereza agastori. Ndabona imvura iri kugwa ariko nicyo gihe cyiza cyo gutanga udustori, gutanga utuhaditi, utuganiro, suko se. Reka mbahereze rero, nimba mwibuka ubushize nababwiye agastori k'abasazi k'umusazi. Rero ndumva uwo musazi ni story ngiye kubabwira, ndumva aricyo bapfana. Twagiye rero, entre parenthèse. Rero story y'umunsi ni umujama witwa George. George yagiye kohereza umugenzi we amafaranga, yaba amayero, yaba amadolari, amayeni, amakwaca, amafaranga na amafaranga. Rero yashatse kumwohereza amafaranga kuri mobile money. Abatuye inanga wenda twavuga nka Western Union, abatazi mobile money. Ashaka kumwohereza ibihumbi 100. Ni mwadhani, ni danger ibihumbi 100 mani. Ibihumbi 100 naitanguramo inzu, imodoka, naitanguramo bref, nari nangiye gutwarwa na amayero, ariko amafaranga na amafaranga. Rero nari ngiye kure ngaho. Rero nagarutse muri story, ntago nabataye. Donc amaze ashatse kohereza ayo mafaranga 100,000, yibeshya uwo yagomba kuyohereza. Mbega aferi, wigeze kohereza umuntu amafaranga ukibeshya, ugakora virement ugasanga wibeshye? Ni aferi man. Niyo mpamvu ebana mbaza nka verifia, ebana na marinette na za fume zose nka verifia yuko nimero ya konti ariyo. Ngaho rero rero icyo yakoze donc yahise afata telefone, izabimenya, yahita afata telefone aramagara uwo yawereje, ahita amubwira ngo rero muvandimwe, rero no nibigutangaze, iyi ni itike twohereje yo kugira ngo ubone uburyo dusanga hano ikuzimu. Mbega umujama. Bityo rero uraba winjiye mu muryango mugari wa Satani. Nuko turakumenyesheje rero. Ubu ngubu itike uri kwigura kwa nagahato gahari mu uyu muryango, ni showa personnel kabisa. Uramuka utabishatse rero ugarura ayo makwaca, ayo mafaranga mu gihe kitarenze iminota 10. Igihe kitarenze iminota 10 abimusubiriramo. Kirengeje no isegonda imwe, signature, kashe, byose biraba birangiye. Rero nurenze icyo gihe uraba tureta tukwakira muri famille. Rero donc tureta tukwakira muri famille ya Satani, muri royaume ye kabisa. Nibagiye no ku royaume bayita mu Kinyarwanda. Rero namwe muramfasha muri iyo histoire kabisa. Donc muri iyo royaume, mu bwami, nayibonye mu bwami. Donc mu minota itarenze 10, koko George yari yabonye ayo mafaranga, yari yageze kuri konte ye direct. Ebana umujamesa amusubiza ayo mafaranga, yamubwira ngo pardon, mbabarira, ntago nshaka kwinjira mu muryango wa Satani habe na gato. Umuryango mfite ngiye, mfite ubundi bwami ndimo. Muzi ubwo bwami ari ubwande? Ndababwira ubwo bwami ni bwa Yesu Kristo, umwami wacu. Rero nicyo mafite icyo kibazo. Eske mwebwe, wowe uri mu we bwami? Ushaka kujya mu we bwami? George yabikoze nk'imikino, ariko mu buzima turimo uzagomba gutoranya ubwami ushaka kujyamo. Hari abadashaka gutoranya, arimo birenganzira, bakora ni nkaho batabizi, ni nkaho batabishaka, ariko igihe kizagera uzagomba gukora decision. Niyo morali yo story. Rero turi kumwe, muzajya mumbwira ngaho peace and love, mwene wanyu.